tekereza neza ukiri muzima. Ese bireba ndeye nawe birakureba umva re tega matwi byiteho nawe birakureba twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4. Wowe uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro nongeye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakira amajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe ubuyobozi bw'umuryango buyobowe n'ijuru. Ikiganiro wagiteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara. Dusenge. Uwiteka mwami Imana yacu, nongeye kugushima kubw'aka kanya keza uduhaye twongere tuganire n'abana bawe bankurikiye kunyakira amajwi zabo. Ndagusabye rero ngo ufashe kugira ngo babashe gusobanukirwa n'ubuyobozi bwawe ubwo ari bwo, babashe gusobanukirwa n'uyoboye umuryango uwo ari we, kugira ngo imiryango yabo ibabere ijuru rito, kuko ari cyo wifuje igihe washyiragaho umuryango wa mbere. Gaho rero ngwino ubane nabo kandi ukomeze kubunganira, ubabere umuyobozi kugira ngo ingo zabo zikomeze kubabera umunezero. Tubyambaje mu izina ryiza rya Yesu, amen. Abagabo benshi bajya bibeshya ko iyo barangije inshingano yo gutunga urugo, no kuvuga baruhahiye, n'abagore babo bakita ku byo mu rugo ndetse n'abana, ko baba bagaragaje ubuyobozi bwiza Imana yifuza. Ni ukuvuga rero nimba umugabo ashoboye kuvuza abana, ashoboye kubabonera ibibatunga, abana bari mu ishuri, akumva ko inshingano z'urugo mu bigaragara zarangiye, akumva ko yakoze icyo asabwa cyose neza. Iyo rero kandi umugabo hejuru y'ibyo ngibyo asenga akajya no mu rusengero uko biteganyijwe, ndetse yaba afite n'inshingano mu itorero, yumva ko rwose nta kindi asabwa, asa nk'ugeze ku rugero ijuru ryifuza ko ayoboramo abagize umuryango we. Ariko uwo mugabo akaba atagaragaza ubuyobozi iyo umuryango uhuye n'ikibazo runaka, cyangwa iyo abana bageze mu gihe cy'ubugimbi n'ubwangavu, aho baba batangiye guhangana n'ababyeyi babo, ukabona umugabo abaye nk'udahari agatererana izo nshingano umugore we, icyo gihe ntabwo abagaragaje ko ari umuyobozi uyobowe n'ijuru. Ibyo ni byo dushingiraho kenshi tugira ngo tuvuge ngo uyu mugabo ayobowe n'ijuru, uyu ntayobowe n'ijuru. Hari urugero rwiza dushobora gufatiraho icyitegererezo cy'umuyobozi wayoboye akagaragaza ko ayoboye uko ijuru ibyifuza. Uwo ni Yosuwa mu gitabo cye igice cya 23. Hatubwira ko Yosuwa yahamagaye Abisiraheli bose, ahamagara n'abatware babo n'abakuru babo n'abacamanza babo n'abatware b'ingabo babo, arababwira ati, dore ndashaje ngeze mu zabukuru, namwe mwabonye ibyo Uwiteka yagiriye amahanga yose ku bwanyu, abasubiriramo uko Imana yagiye ibana nabo, ikabarwanirira, ikabatunga, ikabagirira neza, maze atanga abaha amabwiriza y'uko bakwiye kwitwara, cyane cyane amabwiriza agendanye no gushyingirwa cyangwa gushinga urugo, kandi abibutsa ko
nibadakurikiza amabwiriza bahaye ndetse nayo Mose yari yarabahaye ko nta burinzi bw'Imana bazabona. Mu gice cya 24 atangira abibutsa ko gukorera Uwiteka ari byo bya mbere kandi by'ingenzi umuntu wese akeneye, ndetse ahita abasaba uwo munsi ko buri wese agomba guhitamo uwo akwiriye gukorera. Ariko we Yosuwa yivuga ati ariko we Yosuwa ahita hamya ko we n'ab'inzu ye ko bazakorera Uwiteka, nkuko tubisoma ku murongo wa 15 w'igice cya 24. Yasohoje rero inshingano zose yari afite ku muryango we. Yatangarije ku mugaragaro imbere y'ubwoko bwose bw'Imana ko we n'ab'inzu ye bazakorera Uwiteka. Ntiyigeze yiyambura inshingano yo kuyobora ab'inzu ye ngo ayisigire umugore we. Oya, ni inshingano y'umugabo kwita ku bya mwuka by'abo muryango we. Ni ukuvuga rero wa mugabo twatangiye tuvuga ngo yitaye ku by'umubiri, akagaburira abana, akabigisha, akamenya ko mituweli z'abana zihari, ibyo byose ukabikora ukabirangiza, ntabwo biba birangiye, ahubwo uguma no kwita ku bya mwuka by'abo muryango wawe. Umugabo n'umugore bakeneye kuzuzanya ku bigendanye n'amarangamutima, ku bigendanye n'iby'umubiri, ariko ku bigendanye n'iby'umwuka buri wese akeneye kugirana umushyikirano ukomeye n'Imana kugira ngo ibashe kumuha imbaraga zo gukomeza kubana na mugenzi we banezerewe. Hakabaho umuyobozi ari we mugabo. Ni ukuvuga ngo kugira ngo umugabo abashe gukunda umugore cyangwa umugore abashe gukunda umugabo, akeneye imbaraga iva mu ijuru. Buri wese akeneye kureba ku Mana kugira ngo namara kugirana umushyikirano n'Imana, Imana imuhe rwa rukundo rukenewe buri wese kugira ngo abashe kurugaragariza mugenzi we. Bijya bikomera kwibaza ukuntu umuntu ashobora kubana n'undi akaba yamugaragariza urukundo ariko adafite umubano n'Imana. Nihandi tujya tubona rero ibikorwa bimwe bikorwa hagati y'umugabo n'umugore, ukibaza ati ibi bintu birashoboka hagati y'abantu bashakanye, hagati y'abantu babyaranye? Ariko iyo umwe adafitanye umubano n'Imana biroroshye kuba yakora ibyo ari byo byose tubona ko bidashoboka, bijya bikorwa mu ngo zitandukanye. Ubu nkurikiye ushobora kwibaza uti se niba inshingano y'ibya mwuka mu muryango nayo ireba umugabo, kandi ukaba warashatse umugabo ariko mukaba mudahuje imyizerere imwe, azakuyobora mu bya mwuka gute kandi mutemera bimwe? Yee, ntibyoroshye. Ariko niba umugore ubona umugabo wawe ibya mwuka atabihagazemo neza cyane, ni umwanya mwiza wo kumusengera no kugirana ibihe byo kuganira kuri iyo ngingo kugira ngo uyobowe n'ijuru uzageze aho nawe abasha gusobanukirwa ndetse no kwemera kuyoborwa n'Imana, bityo abashe kurangiza inshingano ze ku muryango. Hari amabanga atatu y'ingenzi yagufasha kunga ubumwe mu bya mwuka n'umufasha wawe. Irya mbere ni ukujya gusengana hamwe. Ubushakashatsi bwerekanye ko imiryango ijyana gusenga hamwe niyo byaba rimwe mu kwezi gusa bibongerera amahirwe yo kurambana, bakagumya kubana igihe kirekire badatandukanye. Gusengera hamwe bituma bigishirizwa hamwe, bakagerageza gushyira mu bikorwa inyigisho bahawe, ibyo bikabafasha kugira ibyo buri wese agerageza kwigomwa kubw'inyungu za mugenzi we. Ubwo bushakashatsi bwerekanye ko ingo zibamo abantu bafite imyizerere itandukanye bakunda kugira ibyo bapfa byinshi, bakunda kugira amakimbirane ku buryo bworoshye kuruta ingo zihuje imyizerere. Niyo mpamvu rero ari byiza kuyo utarashaka mu gihe cyawe cyo guhitamo ugomba guhitamo umuntu muhuje imyizerere. Naho niba warashatse mwari muhuje imyizerere nyuma ukazahindura iyo myizerere kubera inyigisho wamenye, ni byiza kutaha utaza mugenzi wawe ugakomeza kumwerera imbuto buhoro buhoro, nawe azageza ubwo yemera ibyo nawe wemera muzagira imyizerere imwe. Ibintu by'ingenzi bikunda gutera amakimbirane cyane mu rugo rubamo abantu badahuje imyizerere ni ibi bikurikira. Icya mbere, abana mubyaye bazakurikiza imyizerere yandi? Bazakurikiza se iya nyina cyangwa iya se? Hari aho imiryango ye yiyemeza kubatoza imyizerere yombi kugira ngo bayikurane bazihitiremo bakuze. Ugasanga niba nyina ari umuporoso, ise ari umugatulika, iki cyumweru barajya aho nyina asengera, ikindi gikurikiyeho bajye aho ise asengera, gutyo gutyo gutyo. Ubushakashatsi bwerekanye ko abana bafashwe gutyo 6/10
bakura baranze ibigendanye n'imyizerere batagira idini cyangwa itorero. Urumva ko imibare iri hejuru kuko ntibagira icyo bafata ngo gihame, kandi usanga bimwe bidahuje n'ibindi bakayoberwa se turashyira mu bikorwa ikindi iki cyangwa ikiriya bikabayobera. Hari umuryango wari ugizwe n'umugore w'umudivantisti naho umugabo yari umugatulika. Noneho umugabo aha uburenganzira umugore bwo gutoza abana be imyizerere y'abadivantisti. Ariko abana bageze mu myaka 5-6 nyina atangira kudohoka nawe ku myizerere ye, ku buryo byabagaho kenshi ko anasiba kujya mu isabato ngo araryamye araruhuka, ubwo abana batangira kutongera kujya mu isabato buri teka nk'uko bari barabimenyereye. Bigera naho nyina ajya akora ibintu bitandukanye ku isabato, agasiba amateraniro, akitahira amakwe, akajya gusura abantu se, agakora uturimo two mu rugo se, cyangwa akora kandi kazi gatandukanye. Umugabo abibonye atyo afata icyemezo cyo kujya yijyanira abana mu misa. Bitangira babikunze cyane ku buryo umuhungu mukuru ubwo yari agize imyaka 15 yasabye iwabo ko bamubatiza mu bakatolike kuko atari yarabatijwe mu idini na rimwe. Nyina yari yaranze ko bamubatiza ari uruhinja nk'uko abakatolike babigenza, ariko ntiyafasha n'umwana ngo abatizwe akuze nk'uko mu badivantiste babikora. Naho murumuna we yarangije avuye mu by'abadive ntiyabikomeza, ndetse n'iby'abakatolike ntiyabikomeza, akajya ajya mu misa yo kuri Noheli no kuri Pasika gusa. Ikibazo cy'uburere bw'abana mu bigendanye n'imyizerere rero gifite uruhare rukomeye kandi kijya kiba imbogamizi iyo ababyeyi badahuje imyizerere. Ugasanga hari umwana umwe ujya gusenga akamubwira ati ugomba kuvuga ishapure, yatanga ishapure cyangwa yatangira kuyivuga arimo kwimwigisha, ugasanga nyina aramubwira ati reka ibyo ngibyo ntabwo twe tubikozwa, ugasanga umwana abuze icyo afata n'icyo areka. Icyo gihe niwe umutoza, ahubwo bimwangiza mu mutwe. Ikindi gishobora gutera amakimbirane muri abo babyeyi rero ni uburyo bwo kujya guterana n'abandi bizera. Niba uri umudivantiste ugasenga ku isabato kandi wenda uwo munsi umugabo afite gahunda yemeye yaba ari igikorwa kireba umuryango kandi agomba kubamo kandi muganga agombye kujyana, utajyayo rero bikabyara amakimbirane, bikaba byatangira kwitwa agasuzuguro, ndetse bikaba byanabaviramo no gutandukana. Cyangwa se niba umwe ari umuyisilamu baba bageze mu gihe cy'amasengesho y'iminsi 40 kujya umugore abyuka ateka cyangwa atunganya ibigomba kuribwa mu rukerera cyangwa mu gicuku bikamunanira, nabyo bikabyara ikibazo. Nimba umugabo ari umuyisilamu umugore akaba atari uwo muri iryo dini kandi bakaba bageze muri cya gihe cy'amasengesho y'iminsi 40 rero kugira ngo umugore atangire kwimenyereza kujya abyuka mu bihe by'amasengesho yabo kugira ngo afashe umugabo kubona icyo arya kuri ya masaha ya ninjoro yo mu gicuku, bigatangira kuba imbogamizi kuri wa mugore. Andi makimbirane ashobora guturuka ku muryango mugari. Niba hari igikorwa runaka cy'umuryango mugari nk'ubukwe, cyangwa se hari gahunda yabaye kwa sobukwe cyangwa se kwa baramu bawe, kandi ibyo gahunda igomba gukorwa ku isabato, we niba rero umudivantiste ukaba utabasha kwitabira izo gahunda, icyo gihe bishobora gutuma havuka amakimbirane yuko udashyigikiye umuryango cyangwa ibikorwa by'umuryango. Nibwo abantu bashobora gutangira kubwira umwe mu babana ko mugenzi we amusuzugura, ati none se niba atari uko gusuzugura ni gute ashobora kutitabira gahunda zacu? Ibi ni ukwerekana ko uri inganzwa, ko udashoboye, n'agasuzuguro icyo kagusuzuguriye umuryango. Ibyo byose rero bishobora gutuma havuka amakimbirane hagati y'umuntu w'umuryango mugari n'abo mudahuje imyemerere. Ikindi gishobora gutera amakimbirane ni uburyo bwo kuringaniza imbyaro bitewe n'imyemerere umwe mu bashakanye ashobora kuba uburyo runaka imyemerere yabo itabwemera kandi undi we ntacyo bimutwaye, bikaba byabyara amakimbirane rero kubera kutabyumvikanaho. Hari imyemerere ishobora kuba yumva ko umuntu adakwiye kubyara abana adashoboye kurera, ariko undi yemera ko harera Imana, ukumva ko umuntu akwiye kubyara mpaka umva ko umuntu akwiye kubyara mpaka bizagora wa wundi ushaka kubyara abashoboye kurera. Igihe azashaka guhagarika imbyaro mu gihe undi we atabikozwa, icyo gihe kuzabyumvikanaho bizaba bitoroshye kuko bizatera amakimbirane. Hari umubyeyi wari umupantekote akumva ko adashobora gukoresha uburyo na bumwe bwo kuringaniza urubyaro,
ariko umugabo we yari umukatolike yumva ko ari byiza kubyara abo bashoboye kurera. Byateje amakimbirane aho umugabo asaba umugore ko niyongera gusama indi nda nyuma y'abana batanu bari bafite umugore azabyiringira. Hadaciye kabiri ababyaye umwana wa gatandatu, nyuma y'umwaka abyara n'umwana wa karindwi. Umugabo amusaba ko abo bana babiri nyina ari uzabarera ku giti cye, ko nta mutungo we n'umwe uzabajyaho kuko batigeze babumvikanaho, kandi koko ibyo umugabo yavuze yabishyize mu bikorwa. Tekereza uri umubyeyi ukabona umugabo agutereranye abo bana kandi ahari atanahakana ko arabe, byateje umwiryane mu muryango ukomeye. Iyo mufite rero imyizerere imwe mugasengera hamwe, bituma mushyira hamwe muri byinshi, mugahitamo umunsi muharira kwereka urugo rwanyu Imana, ikavugurura amasezerano yanyu ikababera umuyobozi, bityo bigatuma naho buri wese atakoreye neza mugenzi we aca bugufi, bakabanza kwiyunga ubundi bagakomeza urugendo rw'ubuzima banezerewe. Ibanga rya kabiri ni ukugira inshingano mu itorero. Niyo utakora umurimo runaka ukomeye ariko ukagaragaza urukundo muri bene so mu itorero byabafasha. Umuryango umwe wafashe icyemezo cyo kujya bagira umuntu umwe cyangwa babiri batahana bavuye gusenga, bagasangira ifunguro ndetse bakaganira no ku ijambo ry'Imana. Ibyo byabafashije kugira inshuti nyinshi ndetse no kwagura imibanire yabo n'abandi bantu. Mushobora gufasha umuntu ushonje mukajya mumwitaho, mumusura, mumumenya. Mushobora kugaburira abashonje cyangwa ndetse n'abadafite ibyo barya. Mushobora gusura abarwayi kwa muganga mukabasengera, mukabaririmbira, mukabaha ihumure. Mushobora gusura ibigo by'imfubyi hamwe mugaha ihumure abo bana bababaye cyangwa abihebye. Mushobora kwakira umuntu mushyashya, yaba umuturanyi, yaba uwo mu itorero, kugira ngo yumve ko atari wenyine. Mushobora kugira gahunda yo kujya gusura abo umuntu ufunze, n'ibindi bitandukanye, cyangwa ibindi bikorwa byiza mushobora gukorera abandi, kandi akaba ari igikorwa mwakoze mubyumvikanyeho mukagikora nk'umuryango. Ibyo rero bikomeza ubucuti bwanyu n'aba bantu, kandi uko gufatanya cyangwa gushyira hamwe nk'umugore n'umugabo byongera ubumwe hagati yanyu, kuko bituma mubona umwanya, mwongera umwanya muba muri kumwe, haba mu gutegura icyo gikorwa, haba mu kujya kugishyira mu bikorwa, ndetse na nyuma yaho mureba uko byagenze. Ni ukuvuga nimba ari igikorwa mugiye gukora, birasaba ko mwicara mukavuga muti nk'umuryango wacu tugiye gukora iki ngiki, tuzagikora gute, gahunda tuyishyize ryari, tuzabigenze gute. Ibyo bihe byongera ibihe byiza byo kugira ngo umugabo n'umugore babe bari hamwe kandi bagire ibikorwa bahuriramo, biryo bikongera urukundo cyangwa ubucuti hagati yabo. Uwo mwanya rero wose utuma wongera igihe umugabo n'umugore bamarana, ndetse no kuyobora inshingano z'urugo bikabongerera kubasha kumenya no gusobanukirwa n'ubuyobozi bw'ijuru bukorera mu muryango wabo. Ibanga rya gatatu ni ukugira ibihe byo gusenga hamwe. Aha ndagira ngo tubitandukanye n'ibanga rya mbere, aho navuze ko ari ukujya gusenga mwese muhuje itorero cyangwa idini mukajyana mu rusengero hamwe. Iri banga rero rya gatatu ryo ni ugusenga, nuvuga ibihe by'amasengesho y'umuryango hagati y'umugabo n'umugore. Ese ni kangahe wowe unkurikiye kunyakira amajwi yawe ugira ibihe byo gusenga n'umufasha wawe cyangwa umutware wawe mwembi, kandi mugasenga muvuga cyane atari gusengera mu mutima ngo ugire igihe? Ushobora kuba ugira igihe cyo gusengera umugabo wawe mu gihe cyawe cy'isengesho ry'umwihariko, ni byiza. Ushobora kuba uri umugabo ugira igihe cyo gusengera umugore wawe mu isengesho ryawe ry'umwihariko, ni byiza. Ariko iyo muri kumwe, ni byiza ko wabona ibihe by'amasengesho muri kumwe kandi mukajya musenga muvuga cyane mwaturirana ibibazo cyangwa ibyifuzo bireba urugo rwanyu. Ubushakashatsi bwerekana ko imiryango igira ibihe by'amasengesho hamwe bihoraho babaho banezerewe kuruta abatagira ibihe by'amasengesho hamwe. Nta ntonganya cyangwa kutumvikana cyangwa se amakimbirane bigaragara muri iyo miryango, kuko ibibazo byose birakemurwa maze mu isengesho buri wese agasabira mugenzi we kugira imbaraga aho afite intege nkeya, ndetse na bya bibazo bakabyereka Imana ikaba ariyo ibafasha kubikemura.
ariko iyo mudasenga cyangwa buri wese akora ku giti cye ntibiborohera guhuza neza. Hagombye kubaho ibyifuzo mufite bireba urugo rwanyu, yaba ari ibijyanye n'iterambere ry'urugo, yaba ari ibijyanye n'abana banyu, ndetse n'ibijyanye na buri wese ku giti cye kireba n'ubuzima bwe bwite, yaba ari intege nke umwe muri mwe afite, yaba se ari ukutita ku muryango cyangwa ku burugo, yaba se ari ukutita ku isuku yo mu rugo, yaba se ari ukwibagirwa gushyira inshingano zimwe na zimwe mu bikorwa, yaba se kudaha agaciro kanini ibintu bitandukanye byo mu rugo, se kutagira gahunda, kurakara vuba, se kugira inzika, kutababarira n'izindi intege nke zose umuntu ashobora kugira. Ibyo byose bishobora kuza mu byifuzo, noneho muri amasengesho yanyu uyoboye akaza kubishyira kuri gahunda, hanyuma mu gihe cy'isengesho izo ntege nke zikavugwa, umuntu azereka Imana ngo izimufashemo izimukize. Iri sengesho rero ntirikumba gukuraho rya rindi umuntu agirana n'Imana ku giti cye, kuko iryo rikomeza urugendo rwe rwa gikirisitu. Niba umugabo atita ku by'urugo akabigaragariza umugore, umugore akabyereka umugabo ko ari ikibazo, ni ingenzi ko muri rya sengesho ry'umwihariko ry'umugore n'umugabo ari byiza kwereka Imana icyo kibazo, ndetse mukanagisaba kugikemura. Izo ntege nke za mugenzi w'umuntu mukazereka Imana. Ntabwo rero byoroshye ko mwatongana mupfuye icyo kintu, kandi mwembi mwamaze kubona ko ari ikibazo, kandi no muri kukereka Imana mugitegereje igisubizo. Icyo gihe icyo kibazo nticyongera kubateranya, kuko ntikiba kikiri ikibazo cyo gusenya cyangwa cyabateza intonganya, ahubwo kigaragara nk'intege nke cyangwa nk'uburwayi, n'imbere ko nabivuga bukeneye kwitabwaho. Ibyo bikagabanya rero uburemere bwa cya kibazo kuri mwembi. Ibyiza byo kuyoborwa n'ijuru kandi mufatanyije ni byinshi. Umuryango uyobowe n'ijuru kandi ugashyira hamwe ugira umunezero nk'uko twabibonye. Ntukunda kugira intonganya cyangwa amakimbirane. Abawubamo ndetse n'abanyuru bwite, ndavuga umugabo n'umugore, baba banyuzwe. Niyo hari icyo batumvikanyeho baragikemura bidateje amakimbirane. Aho nagize intege nkeya cyangwa imyitwarire mugenzi watishimiye, bakayereka Imana igakemuka. Amahoro n'umunezero biba muri uwo muryango. Abawubamo bose bakifuza kuwutahamo ngo baruhuke impagarara duterwa n'ubuzima bw'isi. Gukomeza umurunga w'urukundo rwabo no kurushaho kuba umwe biriyongera, maze koko urugo rugahinduka ijuru rito nk'uko Imana yabyifuzaga ubwo yaremaga umuntu ikamushakira umufasha ngo babeho banezerewe. Umugabo azanezezwa no kubona umuryango utekanye kandi wishimye ku buyobozi bwe. Umugore azanezezwa no kugandukira umugabo umuyoboranye urukundo n'ab'inzu ye bose. Uko kuzuzanya no gufataniriza hamwe nibyo bizubaka ubumwe bw'umuryango, ndetse koko n'urugo ruhinduke ijuru rito aho buri wese yishimira kuba. Ibi bizatandukana rero na ba bandi basigaye bita ko ingo zabo zirutwa na gereza. Abana bo muri uwo muryango baziga kugira ubumuntu, urukundo, bazakure bubakitse bafite indangagaciro z'abantu, ndetse bafite n'indangagaciro za gikirisitu, bakure ari abana bafite uburere, bakunda Imana ndetse n'abantu. Ubumuntu bakura mu rugo bazabujyana aho bazajya hose, yaba mu mashuri bazagaragaza itandukaniro, babujyane muri sosiyete bazabamo zose, ku buryo bazaba umusemburo w'amahoro n'umunezero ku babazengurutse. Twibuke ko ishingiro ry'ibintu byose ari umuryango. Umwana wakuranye izo ndangagaciro akazageza igihe nawe yubaka umuryango we, akazazisangiza abo azabyara bazamukomokaho, bizatuma uruhererekane rukomeza kubaho tugira imiryango myiza. Umuryango rero niwo ugira itorero, ni nawo ugize igihugu. Igihe imiryango yacu izaba inezerewe imeze neza, bizatuma n'itorero ryacu n'igihugu cyacu byose bizaba ari byiza. Ibi byose ariko bizakunda ari uko imiryango yose yemeye kuyoborwa n'ijuru. Ikiganiro cyacu kirangiriye aha, naho ubutaha wari kumwe na Gata
Ruhangara. Senge uiteka nkweretse imiryango yose ngo yibere umuyobozi kuko utubakiye ntashobora kubaka ngo bikomere. Ibibazo biri mu ngo zitandukanye urabizi, intege nkeya ziri mu bashakanye urazizi. Ndakwinginze ngo bose bakubakireho ububakire, kandi witeka twifuza ko impano waduhaye z'abana tuzazikumurikira twarazireze uko bikwiye. Niyo mpamvu nkweretse ingo nyinshi nguzeho umunezero kugira ngo ababyeyi babashe kuyobora no kurera abana babo uko bikwiye, maze vuba ubwo ugiye kugaruka tuzabe umubare wazagusanganira n'imiryango yose. Byambaje mu izina ryiza rya Yesu, amen. Tekereza neza, ugire ubuzima. Ese bireba ndaye? Nawe birakureba. Umva ye! Tega amatwi, byiteho. Nawe birakureba. Twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4.